Impyisi igeze imbere y'umwami irapfukama, ikoma yombi, ibwira umwami iti: "Gahura n'Imana, mwami w'u Rwanda, ni wowe nyiri iki gihugu. Ingabo zawe ziranzira aho nyuze hose, zimpa induru, none ndagira ngo umbarize icyo nzira." Umwami arayisubiza ati: "Numva ngo uzira ubusambo bwawe, ngo amatungo magufi yose warayamaze mu gihugu." Impyisi iti: "Nyagasani, urwo ni urubwa rwa rubanda." Umwami arayisubiza ati: "Niba bakubeshyera, ngiye kukugerageza mbyibonere." Nkomeje kuguha ikaze ku muyoboro JDS, uburyohe bw'imyandiko aho yumvira icyanga cy'amagambo. Uyu munsi icyanga cy'amagambo turakirebera ku mpyisi, ariko ntimugire ngo ni bya bindi by'ushaka urupfu usoma impyisi. Oya, aha ni mu migani ibiri. Umwe uragira uti: "Impyisi izira ubusambo bwayo." Uwa kabiri ni urukwavu n'impyisi. Mbere yuko tuyinjiramo neza, reka mbanze ngusabe ukore subscribe, like, share na comment icyanga cy'amagambo kikubiyemo kigere kuri benshi, ntihagire ucikanwa rwose. Ikaze rero uri kumwe nanjye JDS Jean Daniel Sindayigaya. Twanzikire kuri uyu mugani ugira uti: "Impyisi izira ubusambo bwayo." Kera kose impyisi yaziranaga n'abantu, aho inyuze bakayiha induru ngo bihehe yateye. Umunsi umwe ijya ibwami kuboza ikizira, igezeyo iravunyisha. Umwami ati: "Iryo shyano se rije hano rite?" Arongera ati: "Nimuyinjize numve ibyo ivuga." Impyisi igeze imbere y'umwami irapfukama, ikoma yombi, ibwira umwami iti: "Gahura n'Imana, mwami w'u Rwanda, ni wowe nyiri iki gihugu. Ingabo zawe ziranzira aho nyuze hose, zimpa induru, none ndagira ngo umbarize icyo nzira." Umwami arayisubiza ati: "Numva ngo uzira ubusambo bwawe, ngo amatungo magufi yose warayamaze mu gihugu." Impyisi iti: "Nyagasani, urwo ni urubwa rwa rubanda." Umwami arayisubiza ati: "Niba bakubeshyera, ngiye kukugerageza mbyibonere." Nuko umwami ategeka ko bayihambira mu ruhango murizo w'intama ikivirirana amaraso, maze ejo bundi ikazagaruka ngo igarukanye icyo gisembesembe. Umwami ati: "Nzakubwira icyo rubanda ikuziza." Nuko impyisi bayambika igisembesembe ku ruhanga, isezera umwami irataha. Igitirimukaho itangira kumva amaraso y'igisembesembe ayimanuka ku zuru no mu kanwa, nuko itangira kugenda iyamiraza. Bitinze iricara rigata cya gisembesembe. Ibyo kuri gata birangiye, iti: "Ntacyo nkera, ndabizi urubuga rwa rubanda nta kizarubuza." Nuko cya gisembesembe iritondera kirya irakimara. Imaze kurya icyo gisembesembe, yumva gusubira ibwami birangiye, yiyemeza kwishakira ubundi buzima. Impyisi yaratekereje ita: "Abantu dupfa ko ndya amatungo yabo, none kuva ubu ngiye kureka kurya inyama, nige kurya ibitunga abantu. Nimbimenyera ubwo ntacyo nzaba ngipfa n'abantu, ntibazongera kumbona ngo bakome induru." Ikuviraho rero iragenda ifata isuka ihinga umurima w'uburo. Bumaze kwera irabugesa, irabusya, ifu yabwo iwuvugamo umutsima, nuko irarya. Itamiye isanga umutsima usa nk'urimo umusenyi. Igize ngo imire birayinanira irawucira, iti: "Iyi ndyo y'abantu irananiye." Bukeye ijya mu gisambu gusoroma utuboga, yibwira iti: "Utuboga turoroshye, ntitunanira kutumira nk'umutsima w'uburo." Nuko iragenda irasoroma, irateka, irarya. Za mboga zikigera mu nda zirayitumbisha, ziyicamo, zirayihita. Impyisi ibibonye iti: "N'ubundi nirenganyaga, akaboga k'inyama niko kangwa neza." Ikimara kuvuga ibyo, yigira inama yo gusohoka ishaka icyayitunga. Impyisi iragenda igera ibumbogo, ihura n'umushumba w'inyambo z'umwami, iramubwira iti: "Niriwe ubusa, nje kukwihambaho, ntituri bukiranuke." Umushumba ati: "Niba ushaka ibyo urya, ngwino nkwereke aho biri, naho jyewe nushaka kunsagarira, turarwana dukizwe na mbuga." Umushumba ayijya imbere no mu mpinga y'umusozi, ayereka umubande uteraniyemo amahene menshi. Nuko impyisi irasutama iti: "Kariya gasekurume ndagakaraba kagira itama rimwe, naho kariya kabuguma nkikuze." Igiye kumva yumva induru iravuze ngo: "Dore bihehe bihekura ababyeyi yaduteye." Abahinzi bari mu mirima bafata amasuka n'imihini baza biruka barayica. Nuko impyisi ibura ityo icyayikiza ibwami no muri rubanda izize ubusambo bwayo. Sige wahera, hahera impyisi n'ubusambo bwayo. Reka dusoreze kuri uyu mugani w'urukwavu n'impyisi. Impyisi yashakaga umugabo mwiza. Impyisi yashakaga iki? Impyisi yashakaga umugabo mwiza.
umunsi umwe irakugendera ibwira izindi nyamaswa byabanaga iti ndashaka nanjye gusabwa izisaba no kuzayishakira umusore uzayisaba. Bukeye Bakame irakuzira ibwira ya mpyisi iti nakuboneye umusore mwiza cyane iti ndetse ni umwami ategeka ibihugu byinshi cyane. Impyisi iti kagira inkuru Bakame iti ese wazamungezaho ute? Bakame iti ngwino uzankurikire gusa nzakugeza kuri uwo mwami ushakaho umugabo. Nuko impyisi na Bakame bifata impamba bishyira nzira bigera kwa wa mwami washakaga gusaba impyisi. Ubwo ariko Bakame ikaba yari yashatse guhenda impyisi ubwenge ikaba yari yayibwiriye mu nzira iti nitugerayo kuko uri umugeni uzicishe bugufi ugire isoni mbese uzakore nk'abageni kugira ngo umwami nakubenguka azabone kuri umukobwa mwiza. Iti kandi ubwo ugiye kurongorwa uri umugeni naho jyewe ndi umushyitsi. Impyisi irabyemera. Bigeze ibwami barabyakira barabyinjiza barabyicaza. Wa mwami yatambuka Bakame ikoshya impyisi ngo yubike amaso. Biratinda noneho umwami aravuga ati nimushyire bariya bashyitsi amafunguro. Abanyenzu niko kuyazana bavuga bati ngayo amafunguro y'abashyitsi. Bakame irarya kuko ibyo bari bazanye byari bigenewe abashyitsi. Ibwira impyisi itubwo wowe uri umugeni no kuvuga ko bakugeneye ibindi. Ahari uraza gusangira n'umugabo wawe jyewe maze kwigendera. Bakame irarya ndetse irabisigaza. Bishyira kera bazana amazi bati ngayo amazi y'abashyitsi nimukarabe maze muryame. Bakame yoga yonyine kuko bari bavuze ko amazi ari ay'abashyitsi irangije iryamaho bari bayisasiye yo n'impyisi. Ubwo impyisi iraho itegereje ko nayo bayibuka ariko inzara yimereye nabi igasoma gukora ku biryo Bakame yasize ikifata. Bakame igiye gusinzira ishaka inyenyeri izishyira ku maso ku buryo impyisi yajyaga gukora kuri bya biryo ikibwira ko Bakame iyireba. Nahanini uko kwihangana yaguterwaga na ya magambo Bakame yari yayibwiye ko igomba kwifata nk'umugeni ikagira ikinyabupfura. Buracya Bakame n'impyisi barabisezerera babiha andi mafunguro bavuga bati ngayo amafunguro y'abashyitsi. Bakame irongera irarya ntiyahaho impyisi. Impyisi nayo uko yakabaye n'inzara n'ibitotsi iragumya irihangana. Noneho batereka duherekeze abatugendereye. Bakame n'impyisi bijya imbere abari baberekeje babiha inka yo kubishimira. Aho basubiriye ibwami impyisi ibwira Bakame iti cyakora biriya wankoreye si byo. Bakame iratanguranwa iti nanjye nahoze ngira ngo umwami azakwemera none ngo wabagiriye ikinyabupfura gike nicyo cyatumye atagukunda. Impyisi iti yonza kubimenya iti mbese ntawasubirayo. Bakame itashwida iti cyakora iyi nka tuzayifatanya. Impyisi iti ntibishoboka ndakwica maze nitwarire iriya nka kubera ko wampenze ubwenge. Bakame iti ngaho duhamagare nibatatubwira ko iyi nka ari yacu twembi ndayiguharira uzayirye wenyine. Nuko Bakame igahamagara imisozi igasubiza. Bakame iti ntiwumva ko biyitabye ikongera itesi iyi nka si yacu twembi. Imisozi igahorera. Bakame iti ntiwumva se ko bikirije. Impyisi ibura icyo yongeraho. Bakame ariko ikaba itashakaga gusangira iyo nka n'impyisi niko kuyibwira iti wowe uzajye uragira iyi nka rimwe nanjye nyiragire irindi. Bigeze aho yisubiraho iti ariko ibyiza ni uko ari jye wajya nyiragira wowe ukajya uhinga kuko ufite imbaraga ugahinga uburo tuzarisha iyi nka. Impyisi irabyemera. Bakame irakugendera no kwa nyina yibaza uko izabigenza kugira ngo izarye ya nka yonyine. Nyina irayibwira iti uzakure uburo mu kigega ujye ubunzanira usigemo imishishi gusa hanyuma wice na ya nka inyama uzizane hano igihanga cyayo gishinge mu gishanga uhamagare impyisi uyibwire ko inka yari igise niyikurura umutwe uze wonyine igire ngo n'imbaraga zayo zitumye yica umutwe. Bakame iragenda ibigenza nk'uko nyina yayibwiye isahura ikigega igisigamo imishishi y'uburo ubwo ari nako irunda uburo mu rutare nyina yabagamo. Bukeye ijya kuragira ibagira ya nka mu gishanga inyama izijyana kwa nyina umutwe uwushinga mu isayo ihamagara impyisi itudere nari naragiye hariya none inka yacu yasaye wowe ubwo ufite imbaraga genda uyisayure iti ariko wayisayura wagira uramenye ntukurure cyane utayica umutwe. Impyisi iti ndakurura buhoro da nibwo ikuruye igihanga cyiza cyonyine. Bakame iti yampaye inka iti sinakubwiye ko nukurura cyane amahembe acika inka igaheramo iti ahubwo nyihera ayo mahembe nyitwarire jye w'umunyambaraga nke wowe ufite imbaraga nyinshi usigare wimba igice kinini gisigaye ukijyanire. Impyisi iti iyo mana sinayibuza. Nuko ijyaho iracukura ihata icyobo kinini cyane ngo ikurikiranye cya gihimba cy'inka cyashaye cyahe kirakajya
imaze kwiyuha kuya ibona cyacyo yacukuye kitengukiyeho kirayica.